abaturage bitabira gahunda y'umugoroba w'ababyeyi bashima uburyo ikomeje guteza imbere umuryango uzira amakimbirane bagasaba ko washyirwamo imbaraga ukajya witabirwa n'ababyeyi bose nibyo twizwa na Jean Paul Turatsinze ndetse na Ari Butari ikibazo cy'amakimbirane mu muryango kurwanya igwingira mu bana kwimakaza umuco w'isuku guteza imbere uburere bw'abana mu muryango ndetse no guharanira iterambere ry'umudugudu ni zimwe muri gahunda ababyeyi bavuga ko bakura mu mugoro w'ababyeyi bagasaba ko ibyiciro by'abaturage bitandukanye birimo abagabo n'abagore bajya bawitabira kandi na komite zawo zigahugurwa kugira ngo urusheho kuba igisubizo ku muryango umugoro w'ababyeyi waje ukenewe cyane watugiriye n'akamaro kuko hari nk'ibibazo byajyaga byakirirwa mu midugudu bikazamuka bikajya muri polisi ibibazo cyane cyane by'amakimbirane urabona mu ngo haba amakimbirane menshi ariko ubu ngubu aho umugoroba waziye ibyo bibazo byose bikemurirwa hehe mu mugoroba w'ababyeyi mbese umugoroba waje uje kunga ingo mbonarizo zifite ufitiye akamaro cyane kurenza ibindi umunyarwanda agomba kuba ari umuntu utekanye umunyarwanda uba hano heza umunyarwanda abana biga umunyarwanda ahantu atuye ahantu heza amasuku umunyarwanda utagira ibibazo none aho hantu haba akabazo kabayeho mu rwego rw'umudugudu tugashobora nibura guhura kugira ngo nibura dukemure kandi tujyane inama ngo ijye ibanga ryacu bene ibyo ngibyo batwigisha yuko tugomba kubahana tukubahana buri muntu agaha agaciro undi umugabo agaha agaciro umugore agaha agaciro umugabo impinduka zabaye ni uko hari ingo nyinshi zari zifite amakimbirane hanyuma ubu ngubu zikaba zisigaye zibanye nta babanye neza mu gikorwa cyo guhemba umugoroba w'ababyeyi wahize iyindi mu karere ka Kicukiro umuyobozi w'aka karere Dr Jeanne Nyirahabimana yavuze ko umugoroba w'ababyeyi wabafashije mu guhindura imyumvire y'ababyeyi ku mibereho y'umuryango nubwo urugendo rukiri rurerure rwo gutoza abaturage bose ndetse n'urubyiruko bakakumira inda z'abangavu ndetse bakanabikurikirana cyane ikindi ni isuku mu ngo ndetse n'ibindi byo kwiteza imbere nk'uko bagenda bishyira hamwe bakagira uko bahuza imbaraga bahuza amafaranga bakagira ibibazo bakemura aho bari aha rero rwose ndagira ngo nshishikarize abagabo batarawitabira kuwitabira kandi hano twababonye rwose harimo n'abayoboye imigoroba y'ababyeyi Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ivuga ko izakomeza guhugura no gushishikariza abashakanye kwitabira umugoroba w'ababyeyi bifashishije n'imihigo mu karere ka Kicukiro imidugudu itatu yahize iyindi mu bikorwa by'umugoroba w'ababyeyi ku isonga haje umugoroba w'ababyeyi mu mudugudu w'ihuriro wahembwe amafaranga 300,000 n'ibikoresho byo kwifashisha Jean Paul Turatsinze Televiziyo Rwanda i Kigali ku bijyanye n'iyi nkuru y'umugoroba w'ababyeyi ku rubuga rwacu rwa Twitter twari twashyizeho ikibazo cyagiraga kiti gahunda y'umugoroba w'ababyeyi yitezweho byinshi mu kubungabunga umuryango nyarwanda twagize tuti mwe muyibona muti abantu batandukanye rero bahise baduha ibitekerezo aho uwitwa Jeza Prince yagize ati mbona umugoroba w'ababyeyi witezweho byinshi kuko bamwe bazajya bahamenyera amakuru atandukanye harimo no kumenya uko babungabunga agaciro kabo mu gihe bahuriye hamwe ati murakoze hari kwitonda Ernest yagize ati mbona yaragaba umugore w'ababyeyi bwo waragabanyije amakimbirane mu miryango kuko hari urugo tameranye neza mu buryo bugaragara uwo muryango uraganirizwa binyuze muri uwo mugoroba w'ababyeyi amakimbirane agakemuka kandi koko bigatanga umusaruro ufatika ni n'umwanya rero mwiza wo kungurana ibitekerezo nk'abagize umuryango Gayere Karisa yagize ati mugoroba w'ababyeyi ni inkingi ikomeye mu kubaka umuryango nyarwanda kuko aho iyi gahunda ikorwa neza hahinduka igicumbi cy'umuryango muzima urangwa n'ubupfura muri byose hakwiye rero gutegurwa amasomo amwe yiganjemo ayo kubaka igihugu akigishwa mu migoroba y'ababyeyi mu gihugu hose Muhire Rodrigue ati ni nziza ko n'umugore w'ababyeyi yavugaga umugore w'ababyeyi ni mwiza kuko uzafasha ingo kujya inama bungurana ibitekerezo ndetse no kubafasha gukemura amwe mu makimbirane mu ngo ahubwo ikwiye gushyirwamo imbaraga niyo nziyo maze Jean de Dieu
Ati muraho neza gahunda y'umugoroba w'ababyeyi yahinduye byinshi kuko iyo hari umwe mu bashakanye wananiranye agirwa inama ituze rikagaruka mu muryango bikomeje bikitabwaho twagira imiryango myiza ibanye neza murakoze. Reka dusoreze kuri uyu Minister of Happiness yagize ati bizagabanya amakimbirane yo mu ngo ariko kandi badufashe bahugurane mu mitegurire y'indyo yuzuye kuko hirya no hino haracyumvikana igwingira ry'abana.